Njya gutereta bwa mbere, nterwa indobo muri segonderi Christ Roi, netesha indirimbo ya Soshomoro, nabikubwiye. Ntabyo wambwiye. Mu ndunduro, ntabwo nabikubwiye. Ntabyo wambwiye, ahubwo Naterese iyo ni umukobwa. ntero uri bukore mu kanya, niyo uri buririmbe, urakubita ku ndunduro kabisa. Nateretse umukobwa. Maze igihe arumva, ndamutereta. Noneho ku gihe cyo kumubwira ijambo, ndavuga reka njyembe ngerageze mbemo different ukuntu. Nari nanditse indirimbo, ariko nari nayifashe umutwe nyine, amalyrics. Iyo twajyaga kwiga computer, warebaga amalyrics ukayandika kugira uyifate. Ndayifata, ndayiririmba. Ntiyategereje ko ngera no ku gitero cya kabiri, arambwira ati ko bitashoboka se. Ndavuga nese bimeze bite? Ego. Ay, nta kindi Ngo yambwiye. agira gute? Nta kindi yambwiye. Yagize gute nyine? Nta kindi. Yego, ntabwo karangiye. Nta kindi yambwiye. Nta kindi yambwiye. Gute? Ah, nta kindi yambwiye. Yaguciriye amarenga ariko. Aravuga ati Ndavuga rese tuzabivuganire muri do. Akajya ati ni ikibazo gikomeye cyane muri iyi ayayayaya, nibwo yavuze uti ndasebye. Wumva n'indirimbo wipanze akazi, utazi no kuririmba, urimo urasamira. Aho ngaho urumva biba bisetse. Izuba mugani, nta muntu murigana muba mwariganye nka kera aguca amazi ngo mwongere guhura warabaye icyamamare. N'uwo mubebe byabayeho. Mwarongeye murahura? Byabayeho nyuma. Abantu kwa kundi nyine umuntu akwandikira ukabona ko ari ikintu agamije, ngo ngiye ngo nawe ute ngo naza kugusura, ibintu nk'ibyo. Ariko ndamubwira nti wapi kabisa, icyo umuntu yabivuyemo. Ko twebwe ahantu twigaga muri icyo gihe, wabonaga nyine umukobwa arenze, ariko iyo usohotse hano ukabona abana bari muri Kigali, ubona ba bantu mwiganaga nta kintu. Uvuga uti narebaga iki koko? Uravuga ati ubundi nari muri iki? Ndamubwira ikomereze.